ni abakozi ndetse n'ubuyobozi bwa Rwanda Forum na Amajerwa bibutsa abahoze ari abakozi babo bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Umuyobozi w'ibi bigo byombi ariwe Robert Makuza akaba yagize icyo avuga. Inama zo ni nyinshi ariko iz'ingenzi navuga, iya mbere ni gusubiza amaso inyuma tukareba ibyabaye Jenoside yakorewe Abatutsi, tukayivanamo amasomo atuma itazongera kuba ukundi. Icya mbere ni uko tubifata nk'inshingano kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi nk'abandi Banyarwanda bose uko bitureba. Icya kabiri ni uko hari abakozi bakoraga muri Rwanda Forum na Amajerwa nabo bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, tukaba dufite inshingano yo kubibuka no kubasubiza icyubahiro. Akomeza agira icyo yisabira abakozi muri rusange ndetse n'abaturarwanda, avuga ko bakagombye kunga ubumwe kugira ngo ibyabaye ntibizongere kubaho ukundi. Ikindi nabwira abo bakozi ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni ugukomera ku bumwe bw'abanyarwanda, kuko ubuyobozi buhora bubidushishikariza ku buryo ibi turimo, ibi byabaye Jenoside yakorewe Abatutsi turimo kwibuka, bitazongera kuba ukundi. Nibyo by'ingenzi nabwo, ariko amasomo yo ni menshi. Hanyuma kandi tukaba tugomba no kubikora kugira ngo twese n'abakozi icyo gitekerezo cy'uko ibyabaye bitazongera kuba tugahora tubyiyibutsa tubifata nk'inshingano. Naho by'umwihariko hano i Gahanga turahakorera, kuko hari bamwe mu bakoraga muri Rwanda Forum, ababyeyi bacu, inshuti bashyinguye kuri uru rwibutso, bikaba impamvu ituma by'umwihariko buri mwaka tuza gukorera hano, twibukira hano. Ni mu gihe kuri ubu ngubu amazina aba amaze kumenyekana y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 muri ibi bigo byombi, yaba Amajerwa ndetse na Rwanda Forum, ari abantu 29. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.